Ubushize Neri wari wasuye Shema na Batamuriza yababwiraga ukuntu urukundo rwe na Gafarasi rukeba, bo bamubaza ikibuze ngo ubukwe butahe yizihirwe n'urugo. Umuryango wa Ruvubura wo mu gihe yagombaga kubagwa byihutirwa wasangaga nta mikoro ufite yo kuzigondera fagitire y'ibitaro. Wapfundaga imitwe ku kinyamakuru ngira nkugire ngo kiwufashe muri gahunda yo kwiyambaza impuhwe z'abagiraneza. Yaba ari uwa Josiane yari yoherereje Gafarasi se yari ikubiyemo ibiki? Reka ntangire mwiyumvire. Yego namwe mwirirwe neza. Barambwira ngo ngire umunsi mwiza gute se kandi mumaze kugira mubi. Ese Josiane ko muri usa n'uwihebye ugize ikibazo ki? Reka mukecuru. Ndeka ubu ntacyo nabona mvuga. Byoroshye ibintu ariko dore uracyari muto. Kuba nkiri muto se bivuze ko ntagira umutima ubabara? Birumvikana ko wagira ikikubabaza, ariko nta mpamvu yo guheranwa n'akababaro. Kubivuga byo biroroshye. Agaho kari ku wundi se ko gahandurika. Ibi ni ibikira. Ubu se jyewe ku myaka yanjye ko ntariyahura cyangwa mbe ngenda nijujuta mu nzira, ibibazo nahuye nabyo ni bikeya. Ese ubundi wakwigiriye mu mirimo yawe ukandeka nkarwana n'intambara iri mu mutima wanjye mukecuru? Ntushaka iruhande rwawe rero. Si ikibazo cyo kutagushaka, kuko ibyo ari byo byose kuba unsanga nuko umpangayikiye. Hanyuma se nyine haba igihe umuntu aba akeneye kuba wenyine kugira ngo anasubize ubwenge ku gihe. Sijya mubyeyi wawe ufite hano hari undi? Nta wundi, ni wowe rwose. Nawe rero tuza umbwira ikikubabaje numve niba nakugira inama. Ikimbabaje se ndakikubwira ngo bimare iki kandi amazi yarenze inkombe? Ibyo uvuga ariko simbyumva. Uta amazi yarenze inkombe? Nka buriya koko kuki muri iyi nama y'umuryango irangiye utagiye ku ruhande rwanjye mukecuru? Nibura ngo umvuganire tuwumvishe ko kugurisha icyuma gisya atari wo muti. None se ko nubwo nari kujya ku ruhande rwawe ko bari kuturusha amajwi Josiane? Ariko nk'umubyeyi washoboraga kubumvisha bagahindura. Cyangwa wagize ngo muri bariya bose hari uwo nyonsa. Abantu bakuru se umuntu apfa kubahindura igitekerezo kandi banagihurizaho Josiane? Rwose umwanzuro ufashwe ntabwo ari wo mukecuru. Mu mwanya wo kugurisha icyuma bagombaga kwikorakora bagateranya amafaranga bakarwana kuri Gasore. Mu minsi ya none se ko buri wese aba yiririra nk'ijisho Josiane. Buriya se wagize ngo bazanye igitekerezo cyo kugurisha icyuma batishatse bakibura? None ko umuryango wa Gasore uri mu bibazo bakaba bongeye kuwuvika mu bukene. Ko bajya bavuga se ko ngo umuntu akena afite itungo rikamugoboka, ubwo icyuma nicyo kigiye kugoboka. Mukecuru, nawe nukuvuze koko. Ariko niko kuri. Ubu si imyenda yose dufite nzakomeza kuyishyura gute noneho nsigaye nkora jyenyine? Uti? Wowe na Gasore se mwaje kwisanga mu myenda bivuye kuki kandi? Niko kurira se kandi. Ibi bintu noneho mbigenze ne koko. Josiane, ihangane rwose uko biri kose, Imana ntirenganya buriya ufite uko izabigenza. Urumva? Abavuze ko Imana ifashwa se barabeshye. Ibi mbigenze ne koko. Mukecuru, nimwe mwagombaga kumfasha none ndebera ukuntu mundiriye mu nzu ko. Ni karibu ushyika kuri ako gatebe ngira icyo nkubwira tukiganiraho fiye. Urakoze Rutebuka muyobozi. Ubwo se ikigiye kumbwira cyaba ari icyo nkeka? Urakeka iki? Ndakeka ko waba ugiye kumbwira inkomoko y'inganzo umaranye iminsi ku mbuga nkoranyambaga. Inganzo imeze gute? Inganzo itoshye cyane. Ariko ubanza ikibazo cyanjye cyumvise nabi fiye. Jyewe Rutebuka nashaka kukubaza ngo iyo nganzo uvuga nijyanye n'ibiki? Ikibazo cyawe hari nigisubirisha ikindi biradufasha kumvikana kurushaho. Fiyete wanditseho ku mbuga nkoranyambaga umushimagiza ni njye cyangwa n'undi twitirana? Shafi, uri umufeke wujuje ibyangombwa neza neza. Ubwo igihe umaze ucinyera mu cyamo nibyo washaka kuvuga? Kuba nanyura kure ndumva nta kibazo ariko none kuki wifuza ko navuga nebuka kandi ntari Rutebuka? Ariko uzi ko ibyo uvuze ari byo koko we? Uranyemeye? Bwaba ari ubwa mbere nkwemera se? Ayiwe, umva kandi ndongera ndagushimiye kandi numvise wabigizeho ikibazo. Ni n'ikibazo byo nubigira ibikino. Uvugishije ukuri se ko kugushimwa hari aho bikurya? Bo, uyu munsi reka dushyiremo imiyaga, ariko ubutaha mbere yo kumpostinga byaba byiza ugiye umbwira ibyo ugiye kunyandikaho n'impamvu biguteye. None se fiye nkubaze, iyo bavuze ngo uburenganzira bwo kuvuga icyo umuntu atekereza, we wumva iki? Icyo numva se? Icyo numva nakivuga mu ngingo nyinshi. Hagati hari kosoridi, nagombaga kubona kubwiye ko wambaye neza. Urakoze cyane. Habaye iki se guseka? Ubu se ko nkubwiye ko wambaye neza ukashimira kandi ntabanje kukugisha inama. Kabishywe ndetse nanjye ndisetse. Karya ifi n'ifiriti rero. Uranutse nanjye ndagusubiza turakabisangira. Birakaba uyu munsi. Uranumiye mbwira amakuru meza se. Kandi ari wowe uzaye ibyo gusangira. Nari ngize ngo ni wowe ushaka gupanga. Harya nyibutse naje mu biro byanje kugira gute? Kandi kuko twagiye muri byinshi none nari ngiye kubagirwa kandi amasaha arimo kungendana. Ku kazi kanjye ndakeneye byihutirwa, maze kubona ubutumwa bubimbwira. Ubwo rero umva, zunguruka intebe uze nkwereke. Do iyi dosiye y'umushinga wo kugura imashini zo kwifashishwa mu buhinzi urayizi uko yagiye ijya mbere, sibyo? Yego ndayizi. Rero ndagira ngo usigare ukora kuri iyi nyandiko nari natangiye gukoraho. Nk'uko bigaragara ni amakuru dusabwa yiyongera kuri ya yandi twatanze mbere. Urumva fiye? Ubwo rero urakomeza wubake dosiye ukurikije ingingo bifuzaho ibisobanuro byimbitse. Yego ndabyumva. Ubwo urakomeza ukorere kuri iyi mashini yanjye nakoreragaho. Uranyizeye se urumva nta kibazo? Akana k'iwacu imuhumuro se ubwo nabuzwa n'iki kukizera? Sugira na Jimmy se kwarura biraza kubananirara? Aho ntuhagire ikibazo rwose soso. Turabyara tubipange neza tubishyire muze yabifatana peti nta kurabuka. Icyatwishe se gusa ari uguteka neza nkawe cyangwa mama. Ibindi turabikora nk'inzobere. Gusa nuko bakoze cyane kwitanga soso. Aka kantu ko kudufasha tukemeza papa kwaje ni inyamibwa kabisa. Kubasha kugira icyo nkora mu kuramira ubuzima bwa muzehe wanyu nanjye biranshimisha cyane. Sugira, ariko nizere ko wamaze rwose kugura ingufuri. Ingufuri? Ingufuri se yo kumaza iki? Yo gufunga umunwa wawe. Ubwo papa yafunguraga afite apeta akadushimira ko twatetse neza, so we wamenye ibanga ryo watetse agahita abicira ako kanya. Ese wajya ureka mani? Nk'ubwo kugarura ibintu nk'ibyo bikungura iki? Jimmy, uzajya ugerageza kudakorera Sugira ibyo adakunda, sibyo? Ndabyumva, ariko umumbwire nawe ajya ashyiramo imiyaga rega, ntakababazwe n'ubusa. None se nari kureka kumwibutsa ko papa atagomba kuzamenya abamutegura amafunguro soso. Rekera hose wikomeza kubirapa byumvikanye nyine. Mureke mbabwire rero, iki kiganiro mugihagarikira aha kitaza guteza impaka zitari ngombwa. Byose atari Jimmy se? Naganiraga ariko sinashaka kugusaza Sugira, kandi ikiganiro twakivuyemo nk'uko sosa bitugiriyemo inama. Oh, murakoze kunyumva. Inama yawe nta kuntu tutayubahiriza soso. Uri umuntu mwiza. Ubwo utangiye kuvuga ubwiza bwa soso uzageze ejo. Jimmy nawe rwose. Ejo gusa se? Mbwira aho bikurya mpagushimire hagati aho. Ahubwo se bavandi, wakwireberaho ya gahunda yapanzwe na ngira nkugire gukusanya inkunga yo kuvuza muzehe igeze. Ako kantu rwose. Ibyo mbona nibyo cyangwa ndarota? Do. Wow. Nishimiye rwose ko abantu batangiye kohereza inkunga yabo. Oh, disi baritanga. Hasigaye kumenya niba 5 miliyoni zizagerwaho. Ariko nta n'impamvu yo guhangayika Jimmy. Byazanashoboka rwose haracyari kare. Ntarirarenga rwose bizashoboka rata Sugira. Okay. Reka twizere ko bizakunda wa mugani. What? Ubonye iki Sugira? Habaye iki? Mana we, bya bindi nanga ngibi biragarutse. Mundebere namwe ubutumwa banyoherereje. Ubutumwa? Ubwo abantu barashaka iki? Okay. Turebe. Mbese impyisi zatangiye gusabiriza mu ntama. Mupfuye rubi. Tekereza ko ewe pole sheri, pole Sugira. Nukwihangana muvandi, isi ni uko iteye, habaho abifuza guhora bakomeretsa abandi bikabashimisha. Wowe wagira ngo ntibinakureba kandi twese batwise impyisi. Niko mpita mba yose. Njye ibintu nk'ibi bisigaye bimfata bitinze rwose. Ngenda kumva cyane amagambo ababaza umutima nzi ko aremera Sugira. Komera ni ukuri. Sugira rwose biheranwa n'abakubwira ibibi kuko sibo Mana yakuremye. Ikindi Sugira, uracyari muto, ahazaza hawe hakubikiye ibyiza byinshi. Si ibyo se? Rero abagambiriye kugukomeretsa barenga ukomere. Bareke rwose. Erega ugushakira inabi yagushagesha arishima. Wigira rero uw'amahirwe yo kukwishima hejuru sheri, sibyo? Alo? Ariko se Vicky, ko ntari umuntu mubi, niba hari icyo nakubangamiyeho kuki utambwiye ngo tugitote nk'abajyama? Oya rwose, guhagarika guturanga mu kabyiniro byaba ari ukunkorera ibisitani. Reka wibeshya Vicky, none se ubwo waza gutubwira ko urangiza amashuri ya muzika, ntabwo wazarangize kwari ukudutusanya. Ubwo nta kundi nyine, gusa ntabwo nigeze nitega ko wankorera ubutuye nk'ubwo unkoreye. Aha bayi, Imana iguhe kwisubiraho vuba. Mana we, abantu b'iyisi mwabaye mute koko? Karabaye manyo bitera. Ubwo mana yanjye turabangamye se tube twiheje? Oya ni karibu, nta kibazo Maribori na Melody. Nta kibazo gute se kandi bigaragara ko gihari? Reka twizere ko atari twe winubiraga ariko. Oya ntabwo ari mwe, mwebwe se twaba dupfike. None se ninde ukwiciye mu duka ubusanzwe uhora wisekera nk'ururabyo? Ni abakonteretigite batagira idini. Yo Paul manyo. Melody, ubu se gahunda yacu yo gusuzumira hamwe n'amanyobwa imigendekere ya bizinesi iracyakunze kandi abakonteresigisi bamuvangiye? Yewe nanjye ndabyibaza, ariko ibikihutirwa ni ukugerageza kumufasha gusubira muri mundu. Yo muri abantu beza. Murakoze. Ngaho umwe naturuka inyuma undi imbere, mu mpurire hagati mu mpobere numva uko bimera. Ahari ndabasha gutuza diti. Ibyo gusa. Murakoze cyane. Muzi icyo nteteze? Kumpobera gutya bitumye mvumbura. Menye ko buri hagati y'umutima n'ibitutu haba konegisiyo. Numvise kuri ayo makaritiye yombi tuza ritembera. Mudiragarutse se noneho? Uko biri kose hari igihindutse nubwo atari kinini cyane. Nta nishimwe. Ubundi se kutaratubwira abo bakonteresigisi ni bande? Ubwo muzi ibyo byikenkoreye? Ubu aka kanya amaze kumbwira ko ngo atazongera guturanga mu kabyiniro. Ye? Viki, ntashwanye se kandi? Ni ukuri ndakabaroka. Ngo agiye ngo gukomeza amashuri ya muzika, niba ashaka kuzahinduka inanga ntimumbaze. Mana yanjye we, ubu se akabyiniro katagira Viki kazasusuruka gute koko? Uko biri kose iyo ikibazo kivutse kiba kigomba gushakirwa igisubizo. Uriya tubonye umukoro wo gutekerezaho. Viki nagenda arankosoneye gusa. Ariko ubwo nta kintu kikubangamiye mu kanwa manyo? Nanjye nabonye ururimi rwe rutari hamwe nuko ntamubajije. Ese mugira ngo mu minsi isize y'Uwiteka adahagarara ku bwiza bwanjye, Satani ntiyarampinduye ingorodi? Byagenze bite se kandi? Inyinya yanjye Satani yayigeze intore doda. Nabyutse hatabona, mba ngonze igitanda iryinyo ryari rivuyemo. Uwiteka akinga ukuboko. Uwiteka nashimwe cyane manyo. Ni ukuri natimye yakoze ibikomeye, nta cyononekaye usibye uduti twikanze gusa, ariko muganga yadukodeho riraka. Ububabare buri mu marembera. Ni byiza. Ubu kamanyo kiwarebaho se? Mpamagare Mutoma. Uyu mumbweti se ngo uranshaka wiki? Alo? Alo? Uraho nyaguhirwa? Ni Gafarasi? Ariko ubanza wibeshye wagombaga guhamagara. Wari uhamagaye Josiane urabihamya? Nta kwibeshya byabayeho rwose, ni wowe nashakaga Josiane. Ariko uvuga ngo nyaguhirwa ibyo wavugaga ntubirangije. Uti? Ubwo se ntiwashakaga kuvuga ngo nyaguhirwaho n'imisatsi n'imyenda n'ibindi byose? Ariko se ninde koko wakurakaje ukabura uko yigira? Ngo? Ubwenge bwari ikintu iyo butamenywa na bose. Aryo uti wanshakaga Gafara? Nagushakaga. Aha, nguteze yombi rero. Mbese nyine ugiye kumbwira uko wabonye akabaruwa no koherereje ejo se? Wakabonye gute? Mbere ya byose ariko nizere ko unihanganira tukaganira uko mbyifuza. Ndabigusabye rwose. Si ubwo twaba tuganira nka bandera. Ariko utabyirengagije hari impamvu nyinshi zatuma tuganira Josiane. Niba ari ukubizi ubizi nabi. None se Josiane mama w'umwana wanjye Gashema? Vana ayo mashyengo Gafara. Vuga ibyo ushaka kuvuga, reka gutera imbabazi aho ngaho. Reka njye ku ngingo nta kibazo rero. Gira vuba ahubwo. Kuri iriya nyandiko wanyohereje ejo ukomojeho mu kanya, nkaburiya kuko uri mu biki? Ntabwo nari twangaragariza umutima mubi bigeze hariya rwose. Usigaye uzi gupima ububi bw'imitima rero. Wowe se warawukubishije icyangwe n'umusenyera. Hanyuma se Josiane? Se ko numva wananiwe kuvuga icyo ushaka kuvuga ukaba umarira umwanya kandi iriya baruwa nkeneye kujya kuyitanga. Josiane wowe ukabyara waretse kunjyana mu nkiko ugatunga we. Kugira ngo ntakujyana mu nkiko si icyo ugomba gukora ntukizi Gafara. Gira vuba unyoherereze amafaranga yose wanyibye ubundi urebe ko ntakurekera umudendezo wawe. Ubu se iki? Mbese ubu tuvugana woherereje amafaranga 100,000 ntiwadohora. Ngo amafaranga angahe? 100,000 muri miliyoni 4 ndimo. Ayayaya Gafara, genda nawe uyagura injugu. Josiane rwose waciye inkoni zawe. Amasaha rero arimo no kunsiga. Nyabuna ihangane ntumwe. Kugukupa nabyo ndashyugumbwa kubikora ariko mbaye ndetse. Urakoze nyakubyara. Icyo nendaga kukubwira mvuga ko amasaha nsiga rero Gafarasi. Yego. Nagira ngo nkumenyeshe ko nazanama nakugishaga ku myandikire y'iyo baruwa zitakiri ngombwa. Mu kanya mfite gahunda na avoka umunyabwenge ni nyirakamaro kandi kukurusha. Josiya. Ndakumva Gafara. Reka nkubwire ikintu kimwe kandi ntukemera biradufasha twembi. Bayi. Josiyana ararubiye, hagiye gucura iki naho ubutaha.